Sinzi nimba namwe muri kubona ibintu biri kuba ku munyamakuru Scovia. Uyu munyamakuru usanzwe ari inzobere cyangwa umenyerewe mu bintu bijyanye n'intambara, muri ino minsi ngira ngo muri kubibona ko intambara ihanganishije M23 n'ingabo z'u Burundi hamwe n'ingabo za Congo yongeye yisubiremo, yongeye umuriro wongeye kwaka. Icyo gusa sicyo ngiye kubabwira, ahubwo ngiye kugaruka kuri uno munyamakuru witwa Scovia Mama wa Rwagasabo, wagaragaye mu ntambara yambaye ibikoresho by'ubwirinzi, bivugwa ko yari yagiye gutara amakuru. Gusa mbere y'uko nkubwira iby'iyi nkuru ya Scovia, ibuka ubanze kandi subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona ayandi makuru. Ntizimbye mu magambo rero, ngira ngo uyu munyamakuru Scovia Mama wa Rwagasabo abantu benshi baramuzi mu gihugu. Ibi ngibi rero musanzwe mumenyereye akora ibyo kujya mu ntambara, yabitugaragarije ubwo ingabo za M23 zari zihanganye n'ingabo za Congo. Ibi ntiyatinye ko harimo intambara, yafashe kamera ye hamwe na mikoro ye ajya mu ntambara kutwereka ko ibintu biri kugenda. Si aho rero byaje kurangira, kuko no muri iki gihe iyi ntambara yongeye gusa nk'iyo uburura cyangwa yongeye kuba. Mutesi Scovia nanone yongeye afata kamera ze n'ibikoresho bye nk'ibisanzwe, ajya kutwereka ko uko urugamba rumeze. Ngira ngo nimba muri kubibona ku ifoto iri kuri screen yanyu, muri kubona aho igisasu cyari gitewe, Scovia ari kukireba neza. Yewe, hari n'ibindi byakomeje kugenda bimucaho ku ruhande bicicikana. Mbese muri make, ku bintu bijyanye n'urugamba uyu mugore arindwa mubi. Ese wowe ukurikije igihe umaze hano mu Rwanda, ugakurikiza ibintu uzi n'ibyo wamenye, Scovia umubara nk'umugore wa kangahe ushirika ubute cyangwa washize ubwoba? Kuko ibi ngibi ni abagore bake babasha kubikora, bakajya mu bintu bijyanye n'intambara nk'izi ngizi zigiye zifite aho zigiye zibogamiye, bakabasha kutwereka ibintu nk'ibi ngibi. Ibi rero ni abantu benshi bakomeza kugenda bavuga ko uyu mugore ari indashyikirwa mu byo akora, bitewe n'aka kazi ke aba arimo, cyane cyane iyo bigeze mu nkuru z'intambara, dore ko aba ari kubaga nta kinya. Tugiye gukomeza tubakurikiranira iby'iyi ntambara, noneho tugiye no kubibereka natwe dushobora kwigirayo, tubashe kubagezaho amakuru nyayo kandi akoranye ubuhanga. Nkwibutsa ko njye mwari muri kubana ni MP Official, mukomeze mukurikiranire ibiganiro dukora. Ubaye wakunze iki kiganiro, ibuka gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe mu bindi biganiro dukora. Ciao ciao.